Ariko wa Beti Beti we, ubwo umwana wanjye uri kumujyana kugira ngo uzamurye? Nawe urabangama, ubwo se bigutwaye iki? Umva nako kashira, mbese bazayigutera utangire uyizana hano iwanjye. Wowe Minyone, warangije gukora amasuku? Yego, narangije. Noneho nimba warangije gukora amasuku, bitegure na ziriya ntebe rero kugira ngo umushyitsi ataza kuducishamo ijisho. Okay, nta n'icyo mbifashe. Sibyo nakubwiraga, umwana agomba kumushyitsa tugiye kubona. Burya koko. Tugiye kubona hano hepfo gatoya, hano hepfo ndamujyana mu Mbera ko yari barasuzugura kuriya, burya bari baratemeye mwana mwagiye kumushitura mwana. Sibyo ubona wowe se kubwira akamuhamagare. Bro. Se ibi ni ibintu byanjye. Bro, muhamagara nyine twumve ukuntu bimeze. Really? Shuri nari ndi hano ku muryango iwanjye. Eh, wahageze? Kazi, ndaje nkurebe ntari gusohoka. Niko hanyuma nkacyakubaza. 5 years of madness. Reka mbwire Satani, reka mbwire nuza we, reka mbwire ngenda kubwira ngo Satani ni ibiremwa by'Imana. Nyine arifashe aramujyana. So nyine chérie, ntari ko mbanze mbwire muze hanze. Icara. Ntabwo mfite. Ibyo bintu mutangiye ntabwo ari byo. Hasi wajya ureka amahane. Oya, oya, ibyo bintu, icara hano, icaraho, icaraho. Wapi? Ahubwo biriya bintu ntabwo ari byo. Assalamu alaikum wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko hanyuma nkacyakubaza, reka mbwire, reka nuza we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo Satani. Umukobwa wanjye mwana uramukorakora se? Waramukoye? Ntabwo wawigeze umukora. Nimba waramukoye, uzabona ukuntu umukora. Turashize. Ariko Noneho papa, nawe urabangama, ubwo se bigutwaye iki? Umva nako kashira, mbese bazayigutera utangire uyizana hano iwanjye, ntuzayigeze mu nzu yanjye. Uze nzayimutera gute se kandi nje kumugusaba? Mugira ate? Nyine mugihe nanjye nje kukubwira ko Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Nyine iki? Turakundana. Mukundana? None se papa, ubwo urumva utari igitangaza ko njye nawe dukundana? Ceceka wowe, ninde uguhaye ijambo? Ariko papa, njyewe ujya gukundana na mama narakwitambitse. Ceceka, uvuga amagambo nk'ayo ngayo, wari kwitambika gute kandi udahari? Ni aho ngaho rero, nanjye reka nkore ibyanjye. Ese muzehe, uretse kugorana, kumuha umukobwa wawe nkamujyana hari ikibazo gutwara? Ubu uri muzima? Areka, kumujyana ntabwo ari ikibazo, kuko amaboko masa ntabwo asabira nk'igisigati. Ushobora gukora Ushatse kuvuga iki? kwiruka. Ariko urwo rukundo rwawe nawe ntacyo bindebaho. Nushaka uzamenya ijisho, icya mbere ni amafaranga. Aha, ariko papa, warasaze, utangiye no kungurisha. Arega ninjye wakubyaye, kuko nta n'abaranga bakiriho ngo bazaze kukuranga. Ubwo rero bagomba kumpa amafaranga, kuko ninjye muranga wawe. Muzehe, by'amafaranga tuzaba tubivugana, ariko namujyanye. Ubwo uvuye aha, ibyo ngibyo wowe ubyibagirwa. Ariko ubundi mwana we, buri gihe uhora uzana ubusore buza bwonyine, ubundi biba bimeze bite? Umusore umwe aza kwisabira umugeni. Ariko chéri wanjye ntabwo yaje ari wenyine. None undi ari he? Undi ari he? Ari hariya hanze. Mubwire uwo mukwe w'imbwa nawe yinjire. Ese ubundi nawe se kaza? Bisenza nyine, numvishe muri kumvugaho mpita ndinjira. Hanyuma muzehe, urabona ko turi abasore twaririye, umukobwa wawe ntabwo azatunanira. Abananira se ni ukumutura muza mumuteruye? Abananira se ni ukumurya muza muri kumurya? Woza abananira gute? Ako kantu uvuze nyuma nyine ko kumurya, niko mba ngiye mba ndi kuvuga. Ariko wa beti beti we, ubwo umwana wanjye uri kumujyana kugira ngo uzamurye? Vuga umusaza narwo we, ntunashonje nyine. Kuvuga kumurya ntabwo ari ukumurya, kumumira. Nose nimba atari ukumurya, muzamumira bungura. Kandi umunampe hejuru, ugende wicare hariya, ko bw'iki gihe nabwo butagira gahunda aho ngo. Ariko muzehe, wowe tuzane iby'amafaranga nawe kuzimanira abantu. Ariko njyewe narumiwe, ndabazimanira mbere ku byo mwazanye. Ubundi mwana wa, nta mazi wavomye umpere bano bagabo? Nganyumvira kweli, gusa ninde wakunywera amazi muri twe babiri turi hano? Murakanywa Nyabarongo nawe nuko muzamuyabonye. Ba gahunda y'amafaranga twavuganye nkayo, kabiri gatatu mbabone mwasohokeye iwanyu. Aha muzehe, nawe ibintu by'amafaranga uba uri kuvuga, kanze nguhereze avance. Avance aho, ariko nanjye ndamujyana. Nta kibazo, wowe baratwe. Ndamujyana, umukobwa wawe ndamujyana. Ntabwo naguha avance ngo njye agume aha ngaha kare, ntabwo naguha avance. Bimaze kuba bingana? Ni wowe uri kuyabaragira vuba, barara. Ntabwo naguha avance ngo agume aha kabisa, kira. Aya se? Akira aho bika ayo ngayo, ibindi Aya se? turabivugana Ntabwo nyuma. aya nayemera, ntabwo nayemera. Wowe Ntabwo nayemera. Ntabwo Gusa ufite. Bika, ahubwo ushaka waduha akanya ukaba ugiye kwicara Oya. hariya. Ahubwo wowe uhagurutse, mwe mugiye, tuzagaruka tubiganireho mwazanye ayandi. Muze. Kandi cyangwa mutume nza kurakara, muhaguruke mbone muri bari, tuzavugana mwazanye andi. Kandi vuba vuba, uwe kututabi we turu moja niwe ngo vuba vuba we, kingura vuba. Urute.